Yes, turacyari kuri stade Amahoro ahasojwe umukino hagati y'ikipe ya Gasogi United ndetse na Rayon Sports urangiye gikundiro cyangwa se Murera ibonye amanota 3 ya mbere muri championnat ya 2024-2025 akaba rero ari igitego kimwe cya Chelsea bare gitandukanyije impande zombi. Nibisanzwe tugiye gukora comment ino ya cyane kubyaranze uyu mukino ni byiringiro ze ngamandi kumwe na mugenzi wanje ukurikiye imfura Eric Tony umeze neza cyane yose hanyuma twihuse cyane ni umukino usojwe Gasogi United iratsinzwe igitego kimwe ku busa cya Chelsea bare ni umukino duhereye wenda mu kuwutegura n'iki navuga ko wari ugoye kuri Rayon Sports kubera ari ni muri ni hafa ngaho muri icyo cyumweru president yeguye kubera impamvu z'uburwayi ubwo ndavuga president Jean Fideli hazamo abandi ngo abayihozemo baragarutse amakuru menshi cyane yari arimo mbere ubukene nabyo bigiye birimo kibazo cy'amikoro nacyo utakibagirwa ariko babasaza nk'uko benshi bamaze kubaha iryo zina baragati bagarutse ni nabo biteguriye n'uyu mukino bafashe imikino 3 ndetse n'uzakurikiraho wa Rutsiro ariko muri rusange ubwo kurundi ruhande ibyo narimerewe mu bya Rayon Sports ariko kurundi ruhande Kenis nawe nk'ibisanzwe yagiye gukina n'amakipe akomeye siritu nka APR ndetse na Rayon Sports aratangaza kurundi ruhande Kenis nawe aba yashyuhije umukino we abantu duhereye ku kibazo icyambere abantu bibazaga uyu mugabo ni yisumbukuruje gufata Stade Amahoro nicyo abantu bose bibazaga nkawe umuntu akurikije umukino ndetse waruna hari ubwitabire wabubonye ku ruhe rwe navuga ko kuri njyewe na mahirwe Gasogi United yagize na mahirwe Kenis yagize kuba yabashije kubona abantu bangana gutya twabonye ubundi njye ko nabonye cyane cyane nk'umwaka ushize w'imikino n'ikintu twabonye aho Rayon Sports ari kirya kintu kitwa akanyenyeri ngo prime n'ibiki ku mikino Rayon Sports itakiriye wabonaga ko abafana badashobora kuza ahubwo bahitamo kuvuga ngo ako ayo mafaranga bari gutanga turakanuma akanyenyeri tuyahe abakinnyi abe prime nuko niyo mitekereze cyangwa se niyo myumvire niyo migenzereze y'abafana ba Rayon Sports umwaka ushize w'imikino ko bakundaga kubikora uyu munsi navuga ko stade Amahoro yarimo abafana agera nko ku 10 urumva n'ubwitabire bugereranyije hari Premier League Manchester United yakinaga APR yakinaga na Pyramid urumva byari bigoye ko abantu bashobora kuza ari benshi mirage wenda nubwo abafana ba Rayon Sports bagize kandi no wongereho ko umukino nabwo ari Rayon Sports yawakiriye ikindi nanone kandi nako atagize awushyushya nk'uko abigarutseho n'umuntu uzi icyo ashaka iyo abona hari ahantu ashobora kuboneka amafaranga n'umuntu ugerageza agatumira itangazamakuru rikamufasha naryo mu kumenyekanisha umukino n'ibintu yagerageje gukora ikindi nanone kinavuga ngo cyane azamuraga umukino nk'uko abigarutseho itangira no kuba abahoze bayobora Rayon Sports baragarutse bagahuza imbaraga wabonye imodoka yazanye ikipe Rayon Sports ku kibuga ni imodoka itandukanye n'eri sandro bazanye ni bitandukanye na Coaster bagenaga muri Coaster isanzwe 53 bitandukanye na ya Coaster abantu 28 ikipe yagendagamo urumva ko byari byahindutse yewe na Rayon Sports yari motive na abakinnyi bari bakiriho amafaranga 100,000 kugutsinda umukino 2020 ku gitego bari butsinde ku bitego bari butsinde ubwo ni igitego kimwe ni 2020 ni nacyo babonye urumva ko ni umukino wari wateguwe noneho tunagaruke no ko ari ubivuze ubona ko muri stade byari bitandukanye no kurenga byari birenze match ni twenjoye cyane cyane muri half time hari ba DJ Marino hari se muhungu wasurukije abantu hano mu kubyina byari ibintu biryoshye ubona ko mbese baba stade dusanzwe tuzi byari birenze umukino ubona ko navuga ngo nakwishimira kugira mbona noneho ibirenze ibi ngibi ku mikino yo mu Rwanda ego icyo cyagaragaye kandi Kenis yari yanagiteguje icyo cyo twavuga ko icyariho ikindi kubwitabire wavuga ko uko biri njye abafana nabonye bashobora kuba baruta abinyamirambo baruta stade ya Pere bivuze ko byanze bikunze mu yandi magambo ashobora kuba yujuje regionale none yuzuye bya miri tuvuga ati yuzuye full house akaba niko bimeze nkeka ko n'abandi ba president ama equipe bakaye bareberaho okwe wenda ku ruhande rumwe ni Kenis uzi gushushya imikino ikindi nanone ni Rayon Sports ishaka n'abafatanya bikorwa aho ngaho rero nanone yego ndabamanitse urukiramende ku bandi bayoboze mu ikipe ariko navuga ngo ni uku nguko abantu bakabi babigenza bakamenya uko bagomba gutegura imikino ariko nanone tunarebe ku kintu kitwa ngo ama ikipe yombi yaraje gukina iki gusa navuga ko ngiye natengushwe mu kibuga ungereranyije nibyo amakipe yombi yakinnye
n'uburyo abafana bari baje cyangwa se n'uryo umukino wari washyuhijwe ntago byari bijyanye ntago byari kugwegurumwe ntago byari kugwegurumwe turinjira mu kibuga n'ubundi niho twaheti naringiye kwita dukurikiza mu kibuga ho ni igitego kimwe kubusa cya Charles Bale ku mupira wahinduwe na Haji Charles Bale na watsinda igitego mu kibuga ho wabonye byifashe bite n'umukino wabonye uri kubera itime cyane kuri Rayon Sports ya nimaze igihe kinini idakina champion Ya urumvikana n'ekipe yari yafashe umwanya wo kuruhuka akina imikino y'igishyitsi itandukanye yanabashije kwitwaramo neza Gasogi yakinaga yaruhuka kunganya n'amagaje ibitego bibiri kuri bibiri yewe yari yaranatsinze imikino ibiri ibanza Rayon Sports yitegereje intsinzi ya mbere irimo kunganya imikino ibiri ibanza yahuyemo na Marine ndetse n'ikipe y'amagaje birumvikana kuri Rayon Sports nkuko twari tugarutseho ni mu mood yari yahindutse harimo morale biranabafasha n'ikipe navuga ngo ari kubona ko igifite byinshi byo gukosora ni byinshi ya manota y'uyu munsi kuri Gasogi wabonaga ifite navuga ngo ibintu byinshi nayo ikintu igitego cyahushijwe izengurukaho yahushije n'uburyo bwinshi igitego cyahushijwe na Kabanda Serge mu munota wa kane ariko nayo buryo ashobora kubona penalty ku mupira bakubitanye Maripango ku munota 13 byashobora ko wikunda atanga penalty hariya navuga ngo byari bigoye ko umuntu yaza kuvuga ngo watanze penalty yo cyangwa itari yo ni ibintu byashobokaga nanone ni ikarita y'umutuku yahawe kapiteni wa Gasogi ya United Mudera Akbar ikosa rigaragara yakubise mwene wabo Aruna Majaliwa no Murundi nawe ku ikosa rigaragara ryagombaga kuba ikarita itukura navuga ko nk'ibyo bice bine by'ingenzi ari byo byaranze umukino n'igitego wenda cyatsinzwe na Aziz Basana ariko cyo byarukurarira bigaragara ariko nta bintu birenze twabonye mu kibuga wabonaga uretse iminota nka 20 wabonaga se nigenda umupira wihuta abakinyi amakipe yombi akinisha impande ndavuga ku ruhande rwa Abdulaziz Harerimana ku ruhande rwa Gasogi ndetse na Maripango bacaga ku ruhande niho banyuzaga imipira kuri Rayon Sports ukabona Aziz Basane ndetse na Bayiragwa Haji barageza gukina Muhire Kevin imipira nawe yajyaga nk'inyuza ku ruhande mu minota ya mbere ariko mu minota yakurikiyeho byabaye ibintu biraho ngaho by'umukino wabaye ibintu bisanzwe na bintu bihambaye bigeze ubu navuga ngo utari ufite injyana na bintu bihambaye ari nayo mpamvu natwe tutari buze kutindaho tunagana no ku misozo dushimire Tony rero kuri ubwo busesenguze nene mu bana no ku nkuru ya live byumvikane ko numwe mu bantu baba bakurikiye umukino cyane ko akabaye kose aba agakora mu nkuru nyine za live mumaze kumenyera kuri igihe akadomo.com anyuma reka twebwe tugane ku musozo nkubwira yuko Rayon Sports izongera gukina championnat ku munsi wo ku cyumweru tariki 29 ubwo izaba ikina n'ikipe ubwo izaba yasuye Rutsiro irubavu kuri stade Umuganda ngayo nguko rero reka natwe tube tugarukiye ahangaha wifuza ibyaranze umukino wareba izindi video zirimo highlights ukareba uko bimeze ukomeza kubana natwe nkubwira ko ukomeza kugira ibihe byiza cyane